yanyu nitwa inkima ni jewe banditseho igitabo tugiye kubasomera ni jewe uvunguye iri somero abantu bose badahari igitabo ngiye kubasomera cyitwa inkima yavunguye ibitabo Pacifique niwe wakinyanditseho mukanya gato mukurikire iyo nkuru abana murao nuko nari narabibabwiye nababwiye ko ibihe byose tuzajya tubasomera inkuru uyu munsi nabwo naje kubasomera inkuru nziza cyane inkuru inejeje inkuru ibujize kubashimisha mwese munkurikiye ndakeka yuko uyu munsi mugiye kwishima uyu munsi ngiye kubasomera inkuru nziza cyane ni inkuru yatumye uyu mugabo wiriwe amakuru uyu mugabo niwe watumye iyi nkuru mbasha kuyandika uyu mugabo rero tugiye guhura yitwa inkima iyi nkima niyo yamfashije kwandika iki gitabo nibyo ra nibyo inkuru ngiye kubasomera ni uburyo ki iyi nkima mubona hano yavumbuye ibitabo umuntu wanditse iyi nkuru ni jewe Pacifique Mahirwe umuntu wamfashije gushushanya inkuru muri buze gusanga muri ibi bitabo ni umuntu witwa Nkundimana Nathan abamfashije gushyira iki gitabo hanze n'isomero ryitwa kera habayeho inkima yavumbuye ibitabo habayeho inkima yiberaga mu ishyamba rya Shyorongi mu nkengero z'umujyi wa Kigali mu nkengero z'umujyi wa Nyarugenge iyo nkima yahoraga yirebera ibyiza bitatse ishyamba rya Shyorongi nta kindi yahoraga yirebera ibyiza bitatse ishyamba ryayo ikirirwa yurira ibiti isimbuka ijya hirya ikarya hino igasimbuka ariko iyo yamaraga kunanirwa imaze kunanirwa yashonje yahitaga yirukanka ikagenda ikajya mu cyari cyayo yarangiza nta kindi yakoraga yahitaga yiryamira haryo uryamye uryama gute yaryamaga igasinzira ikagona ikaryamaye ikaruhuka umunsi umwe mu mujyi wa Nyarugenge haza gutera icyorezo mu Rwanda hose naho hatera icyorezo abantu bahatuye bose bategekwa kuguma mu ngo zabo bakaba mu nzu yabo bababwira ko bagomba kuguma mu nzu yabo bagomba kubaho ngaho ibyumweru bitatu inkima yibaza impamvu itacyumva urusaku umujyi wose wari warabaye cwe abantu bose habe n'inyoni ahari yatambaga umenya nta kantu na kamwe kakomaga inkima yibaza impamvu itacyumva urusaku duturuka hakurya mu mujyi nk'uko bisanzwe dusanzwe tuzi ko mu mujyi habayo imodoka habayo ibintu byinshi cyane bisakuza irangije nta kindi yakoze yaravuze ati ngomba kuva aha hantu iva mu ishyamba igenda bucece igenda buke buke kugira ngo irebe impamvu abantu bo mu mujyi batakivuga imanuka Shyorongi igera giti cy'inyoni nta muntu n'umwe yari yabona irakomeza ye igera Nyabugogo isanga hose n'uburyo kimuzi urujya n'uruza rw'abantu b'abanyabugogo isanga nta muntu n'umwe uhari uri gukoma irazamuka ye irakomeza irirukanka irazamuka irinda igera ruguru mu mujyi rwagati neza mu mujyi hagati igezeyo isanga ufu nta muntu n'umwe uhari habe n'inyoni itamba inkima irahagarara nta kindi yakoze ya nkima yifata ku munwa yifata ku itama irumirwa yibaza icyabaye inkima birayobera irumirwa ye yibaza icyabaye birayobera nuko inkima nta kindi yahise ikora yahise itangira kugenda iyo usimbuka ryo usimbuka gute
igenda isimbagurika igenda isimbagurika isimbagurika igenda itangira kuzenguruka ku mujyi wa Nyarugenge ikazamuka umuturirwa umwe ikazenguruka imbere n'inyuma ikamanuka igasimbagurika ikajya kuwundi reka sinakubwira imiturirwa yose irayizenguruka reka sinakubwira gutyo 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 izenguruka ayisanga ibyo kubyikirira irinda izenguruka umujyi wose igiye kureba isanga ijoro isanga buyiriyeho isanga burije itangiye gushaka inzira isubiza mu ishyamba igiye kubona ibona amatara yaka urumuri rwinshi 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 cyane ibona amatara afite urumuri rwinshi cyane yakiye rimwe irikanga ubwoba burayica ireba hirya ireba hino ibura umuntu yacanye igira ubwoba bwinshi cyane iratitira irangije inyuma yanjye nta kindi yakoze yahise igenda ijya kwihisha mu busitani bwaraho hafi aho yari igeze irangije igwa gacuho usinzira ute harye irasinzira irongera iragona kubera umunaniro mwinshi yari ifite aho bwakereye inkima bukeye bwaho ikangutse isanga yaraye ahantu heza cyane mu busitani buteye amabengeza mu busitani bwiza cyane bukikijwe n'amazu meza cyane irangije irahaguruka igenda yomboka igenda buhoro buhoro igenda bukeye buke cyane izenguruka impande zose z'amazu isanga koko nta muntu n'umwe uhari muri uko kugenda igenda ahantu hose ije kubona ibona umuryango munini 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 cyane wari umuryango w'ibirahuri bibonerana bibonerana cyane ishatse kurunguruka ngo irebemo ishaka kurebamo neza ngo imenye ikintu kirimo igiye kubona irireba irebye yibonamo yibonyemo irikanga irikanga isimukira hejuru irirukanka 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 izenguruka inyuma y'inzu irakata irirukanka izenguruka inyuma y'inzu irakomeza iragenda igiye kubona ibona akadirishya gatoya gafunguye irangije ihita yinagamo irinjira yari izi ko ihunze ikimara kugeramo igeze imbere mu nzu isanga ni ahantu heza cyane isanga ni ahantu hasa neza cyane kandi hasa neza ye hafite isuku yahingukiye ahantu rero hari igodora rishashe hari umusego hari igodora rimeze neza risa neza iragenda iryitereraho imaze kuryitereraho inyuma yanjye yumva ni heza yumva hameze neza yumva iranezerewe irasimbuka irasimbuka ye irasimbuka karahava iribyinaho karahava irakomeza irazenguruka ibona udutebe twiza nk'utu ngutu itwicaraho iravimvira reka sinakubwira iricara mbega ahantu heza n'ubundi aho yari iri ni muri iri somero niho yari yageze yicara muri utu dutebe iravimvira iraryama iranezerwa yumva ni byiza iravuga ati po nta kundi irangije ivuye ku ntebe yurira ameza iramanuka ijya munsi y'ameza irihisha irisanzura reka sinakubwira inkima yanjye irabyina iranezerwa ikina muri rya somero irekinaguraye uko bishoboka byose inkima imaze kunanirwa yarebye hirya ireba hino irangije irabukwa intare ku meza intare yarariye irebaga irimo kureba ibyo yikora ubwoba burayica irashiduka irangije irirukanka yirukanagura adakora hasi igenda igonga intebe n'ibindi kubera ubwoba bwinshi cyane ishaka aho yinjirira habura irebye inyuma ibona rwa rutare bake ireba ariko ihagaze yitegereje neza irimo gukomeza kwitegereza ibona ya ntare ntiyavuye ahiri ahubwo iratimaje iricaye irareba uko ihunga inkima irahagarara yitegereza ya ntare ibona ntisanzwe irayireba ye ati wa ntare urasanzwe ibona ya ntare ntisanzwe irangije iromboka buhoro buhoro iromboka buhoro buhoro iragera ariko uko igenda ikajya itekereza kuyegera ngo irebe neza ariko ikomeza kugira amakenga irangije nta kindi yakoze ikubita umurindi hasi ikubita akaguru hasi irangije ngo uyikange ibona ntiyikoma irangije ibona igikarito cyari ahandi iragikubita iragikubita ngo iyikange ariko igikarito nticyagira gute nticyayikanga biba iby'ubusa irangije itangira gushira ubwoba ariko iravuga ati ntabwo ndi bubashe kwegera iriya ntare irangije icunga
agacupa k'amazi kara aho ngaho imaze kubona ka gacupa k'amazi iragafata irangije igatera yantare ibona ihirimye hasi yantare uko yantare yagwaga yagwaga yirukanka izirimo gusanga yankendi yemwe ntabwo yantare yari ntare ahubwo cyari igitabo kinini gishushanyijeho intare nuko inkimirangije irakireba irabanza iriseka nuko inkimira gifata isoka yirukanka ngo igitware yari gifashe ngo ikijyanire iwabo igeze hanze iryo inkeri reka sinakubwira irambura igitabo irangije itangira kurya inkeri ari nako irebera amashusho nayo mu gitabo irangiza igitabo cya mbere isubira mu nzu ifata igitabo cya kabiri isoma amashusho menshi cyane reka sinakubwira irangije nawe si ukurya inkeri reka sinakubwira inkeri irazirya irasoma ukurya inkeri igasoma birayishimisha iranezerwa nta kindi yakoze inkima yigumiye muri ubwo busitani ibaze nawe ahantu wasanga inkeri hashize iminsi izindi nkima zo mu ishyamba rya Shyorongi ziza mu mujyi kwishaka nazo ziza zikurikiye ko hacecetse cyane ziza kwishaka zirangije zigira amahirwe ya nkima zirayibona isanga ubuzima ibayeho ari bwiza cyane yo irasoma igasoma ibitabo yasoma ibitabo ikirira inkeri igasoma ibitabo ikirira inkeri izisanga ubuzima kuko iba ni bwiza pe nazo zigumiraho zikajya zirira inkeri zikanasoma ibitabo hashize igihe abantu bagaruka mu mirimo yabo basanga inkima zigabije ubusitani bwabo yewe zirirwa zirira inkeri ari nako zisoma ibitabo barangije baravuga ati sizi inkima turabigenza gute bahita biga ubwenge za nkima ntizabatinya bazigisha gutera imbuto baziha ingemwe zo gutera ndetse baziha n'ibitabo byo gusoma inkima zirangije zikoreye wa mutwaro wazo bazihaye zisubirira mu ishyamba rya Shyorongi iyo ngiyo hejuru ku musozi inkima zimaze gusubira mu ishyamba rya Shyorongi zigezeyo nta kindi zakoze zubaka isomero zishyiramo ibitabo byazo zitera imbuto mu ishyamba ryose imbuto nazo si ukwera ariko sinakubwira imbuto ziragenda zirakura inkeri zirarabya nuko buri nimugoroba inyamaswa nta kindi zakoraga za nkende zigasoroma imbuto zikajya mu isomero ziyubakiye zikarya imbuto uko zirya imbuto ni nako zaramburaga ibitabo zikisomera sijye wahera hahera iyi nkima y'inyamatsiko yavumbuye ubumenyi mu bitabo namwe mwabana mwe rero wibuke yuko niba uri mu rugo nta kindi ugomba gukora ni ukubumbura igitabo cyawe ugafata igitabo ukababwira bakaguhereza n'urubuto ahasigaye ukurya ukaba urimo no kugaburira ubwenge bwawe mugire ibihe byiza murakoze cyane kuva kera wasangaga banabiguze Rwanda Book Mobile biraje aha tumaze gusomerwa inkuru nziza cyane nkuko bisanzwe hari amagambo twaba twumvise akomeye cyangwa abagoye ariko uyu munsi turimanda ku nyuguti ya S inyuguti ya S twayumvise mu nkuru ari byo strawberries mu kinyarwanda twumvise ko ari inkeri aritwo ari twutunguye ni urubuto ruryoha cyane cyane ariko ushura uranshura tumaze kumva ukuntu runo rubuto ruryoha ari rwo twise strawberries mu kinyarwanda kaba ari inkeri irindi jambo twumvise ryaba tugomba kubasobanurira ni ijambo twumvise mu nkuru umuturirwa umuturirwa ni inzu nini cyane ndende twanayibonye mu nkuru hari amazu atandukanye manini cyane ayo ngayo niyo yitwa umuturirwa ngaya amagambo uyu munsi twashatse kubasobanurira
inkeri zareze twarasaruye turimo turazirya abana baranezerewe uyu munsi rero twahinzize imboga ngo turebe ko inkende nigaruka izazirye namwe nimuhinge mujye muri ibyo mwahinze Mana sabye imbabazi nari inkeri zo muri Rwanda bwo kumubiri ariko namwe byabafashije kumenya gutera imbuto zitandukanye inkeri amacunga ibyo mwatera byose mwabimenye uyu munsi twize inyuguti ya S strawberries inkeri ziraryoha uyu munsi kandi badusomeye n'inkuru nziza cyane y'uburyo ki navumbuye ibitabo ariko mbikesha inkeri n'abagenzi banjye aho baba ubu turasoma ibitabo tubayeho neza cyane mugire ibihe byiza murabeho I'm not